Nongeye kubifuriza ibihe byiza nshuti bakunzi babaho neza, nongeye kubifuriza kurama no kuramba, nongeye kubifuriza amahoro ya nyagasani, nongeye kubifuriza imigisha ituruka ku Uwiteka Imana yacu. Tugeze muri wa mwanya mwiza w'ubuzima, aho muba muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima ku bufatanye na Miranova Cooking Academy. Miranova Cooking Academy bigisha guteka by'umwuga, bagatanga kandi n'amahugurwa y'amezi atatu gusa, ugahita ubona impamyabumenyi yo guteka ikwemerera kuba wabona akazi muri hoteli yari yo yose cyangwa resitora runaka ikomeye yifuza umutetsi wabigize umwuga. Wifuza rero kuba umutetsi wabigize umwuga, wahamagara kuri 0 7 3 28 28 24, ugahabwa ubusobanuro burambuye. Tudatinze rero, hari abantu benshi bakomeje kunyandikira bambwira ngo mbabwire umuti ukuza igitsina. Abantu benshi bakomeje kumpamagara bambwira ko hari indwara yateye ituma igitsina cy'umugabo kinyunyuka, kikaba gitoya, kikagenda gishiraho, kikamera nk'agahera. Uyu munsi rero ngiye kukubwira ibintu bimwe bishobora gutuma igitsina cy'umugabo kigwingira kikagenda kiba gitoya, nk'uko aba bagabo bakomeje kugenda babivuga, bavuga ko ari indwara yateye ariko itarabonerwa izina. Dore rero impamvu zishobora gutuma umugabo agira igitsina gitoya cyane, nuko wabirwanya ukirinda guhura n'iki kibazo. Hari abagabo benshi ku isi usanga bafite ibibazo byinshi bitandukanye, harimo ibibazo bijyanye no gutera akabariro ngo bishimane n'abo bashakanye, ndetse ugasanga ibi biteza amakimbirane mu mibanire y'abashakanye. Ubusanzwe igitsina cy'umugabo gishobora guhindura ingano yacyo bitewe n'impamvu zitandukanye, harimo kuba yiteguye gukora imibonano mpuzabitsina, harimo guhinduka kw'ibihe, guhindagurika kw'ibihe ndetse n'ibindi. Gusa iyo igitsina cyagwingiye ntabwo ubona kiyongera nubwo waba ugiye gukora imibonano mpuzabitsina. Dore rero impamvu nyamukuru ishobora gutuma igitsina cy'umugabo kigwingira: kudatembera neza kw'amaraso mu gitsina cy'umugabo. Nk'uko mubizi, uyu mubiri wacu ugizwe n'inyama n'amaraso. Mu gihe rero igice runaka kiri ku mubiri w'umuntu amaraso ntakigereho neza nk'uko bikwiye, icyo gice kiragwingira. Imikaya igize igitsina cy'umugabo, iyo rero amaraso adatemberamo neza bitewe n'ikibazo cy'imitsi, iyi mitsi rero nayo ishobora guterwa n'ibintu bitandukanye, ariko akenshi usanga ibi bibazo abagabo babiterwa no kwambara utwenda tw'imbere dufashe, ugasanga bifunze cyane nko ku bantu bambara amaboxer abafashe cyane cyangwa amakariso ababoshye, bigatuma amaraso atabasha gutembera neza mu gitsina. Ibi rero bikaba biri ku mwanya wa mbere mu bituma igitsina cy'umugabo kigenda kinyunyuka, kigabanyuka buhoro buhoro. Ikindi hari ukugira imisemburo mike mu mubiri. Mu gihe udafite umusemburo ufasha igitsina cyawe gukora neza mu mubiri, bitewe n'imyaka ugezemo, hari imyaka ushobora kugeramo imisemburo ikagenda igushirana. Iyo uyu musemburo rero ugabanyutse ukagera ku gipimo cyo hasi mu mubiri wawe, bituma igitsina kigabanyuka, kikagenda kiba gitoya kubera ko za ntungamubiri ziri kugenda zigushiramo. Ikindi gishobora gutuma igitsina kigwingira ni uburwayi butandukanye, harimo nka kanseri zishobora gufata imyanya myibarukiro, hanyuma bigatuma igitsina kigwingira, bigatuma igitsina kigenda kigabanyuka nubwo wowe ubutarabona ibimenyetso by'ukurwaye.
Ikindi gishobora gutuma ugira igitsina gitoya no umubyibuho ukabije nko ku bagabo babyibushye cyane kandi bakaba badakora imyitozo ngororamubiri, ibi bibaviramo kugira ingano ntoya y'igitsina. Ahangaha nago bivuze kubyibuha umubiri wose kubona umuntu abyibushye, ahubwo bivuze ko hari igihe ubona abagabo bamwe na bamwe bafite ibinure ku bice bitandukanye, nk'aho usanga umugabo yarabyimbye inda kubera ibinure, cyangwa ugasanga ibinure byamufunze amatako. Ibi binure rero uko bigenda biba byinshi bituma igice cyo hasi kitabasha gutemberamo amaraso neza. Ibi rero bikaba bishobora kuviramo igitsina kugwingira bitewe n'uko nta ntungamubiri kiba cyabonye. Dore rero ibyo wakora niba waragize ibyago byo kugabanyuka igitsina, ukongera ugasubirana igitsina nk'icyo wari usanganywe, ukongera ukagira igitsina kiri ku rugero rukwiye. Ikihutirwa, ugomba kubanza kugabanya urugero rw'isukari wafataga. Isukari nyinshi mu maraso igabanya urugero, igabanya umusemburo wa testosterone. Uyu musemburo akaba ari wo ugira uruhare runini mu gutuma igitsina gikura kandi kigakora neza. Iyo rero unywa isukari nyinshi, uyu musemburo ugenda ugabanyuka, akaba ari nayo mpamvu uzasanga igitsina cyawe kigenda kiba gitoya. Ikindi wakora mu gihe utangiye kubona igitsina cyawe kigenda kigabanyuka, ni ugukora imyitozo ngororamubiri ihagije, harimo no guterura ibyuma. Gukora siporo cyane cyane zikomeza imikaya, nko guterura ibyuma, ibyo bakunze kwita aritere, cyangwa gukora siporo zigusaba imbaraga nyinshi, ibi nabyo byongera umusemburo utuma igitsina kigubwa neza. Akaba ari nayo mpamvu uzabona abantu bakunda gukora siporo cyane ari nabo uzasanga aribo bahorana imbaraga zo kubaka urugo, aribo bahorana imbaraga zo gutera akabariro nk'uko bikwiye. Ikindi cyafasha umugabo ufite igitsina gitoya ni ugufata amafunguro ariho ibinure bikwiye. Ibi binure bikwiye bikaba biboneka muri voka, bikaboneka mu bunyobwa, makadamia, bikaboneka muri soya, bikaboneka mu mata no mu nyama. Niba rero ufite igitsina gitoya cyagwingiye cyangwa ukabubona igitsina cyawe kigenda kigabanyuka, izi ni zimwe mu nama zagufasha kugira ngo ngere ugire umunezero wishimane n'uwo mwashakanye. Murakoze cyane rero mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima, uhora mbifuriza kugira ubuzima bwiza kandi buzira umuze, uhora mbifuriza kurama no kuramba. Ndakwibutsa gukanda kuri subscribe cyangwa sabone niba ari ubwa mbere udukurikiranye, kanda kandi no kuri iyo nzogera ya notification cyangwa notification kugira ngo utazacikwa n'ikiganiro cyacu cy'ubutaha, kugira ngo utazacikwa n'ibyiza turi kugutegurira. Ushobora no gukora share ugasangiza abandi iyi nkuru nziza kugira ngo twese turusheho kugira ubuzima bwiza. Ikindi nakwibutsa, niba ushaka kwivuza cyangwa kwisuzumisha cyangwa ushaka ko tukugezaho umutaho wibereye, duhamagare kuri 0791 16 93 27.